umuganga yamaze guhuza igitsina n'umwe mu barwayi be, arangije agarama ku buriri ariruhutsa. Ariko akiruhutsa atangira kwibaza ku byo yakoze, ati ntago ari byo, ibyo nakoze ntago ari byo, nta muganga ugomba gusaba igitsina umurwayi. Niko kwitera akabaraga ati ariko si njye wa mbere ubikoze, n'abandi baganga basaba abarwayi igitsina. Nuko amaze kwiha amahoro, indi ijwi riramubwira riti ariko abaganga bose siko ari abaveterineri?